ibintu urimo ntabwo bizi ahubwo se miliyoni 10 n'amakeye tuya twagira twaza kuza kureba eh nta kibazo okay gahore kama ngiye twaza kuza kuvugana boss hahantu hano hantu ureba abakire bari benshi baba hahambaza ariko nakubonye nyimbuno uyu mustari oya oya nari kibazo umva se ahubwo se Tabii sebab komisinya ni lembaga mesti cakap. Eh, dekat itu tu kan aku sendiri. Kento, lewu guru degaja he, tiang dia ni cerdik semua. Lewa saja ni. Sawa. Nawa tadi wau, ubu zafa shunyereke, umugamba nyuwadi, changwa wadi. Yego. Yarero. Yego. Dako. Nakugiye ngo rimwe hano irinde hano gutya na gutya wowe muri kato naba wowe ndafata wowe naba tari wowe turi bufate undi Matias ni dusanga tari wowe nzica ikiro ere gasigewe Kanda yuko numva na telefone yiwe itariho aje nirebera gakino wayabonaga uyu mugabo yabonaga ndinjije tabara cyabonaga twabana Oh, karibu mugabo mwezi. Naje. Naje ni. Sikunda gutya ntanzo. Bisuze niki. Ndio kugize muzamuhanze. Nasasi wanje nawe. Amezi yose maze hano ni wawe. Urumva hakire wawe. Nta kukintu bikomeye. Gahunda byoroheje. Ngira uburyo hano ari wawe. Ntabwo n'umugore wawe. Kuba umugore wanjye se bivuga. Uvuga ko ugomba kugenda igihe cyose wazashakira ukaza hano. Se nta n'ubu banza ngo baze n'umuntu. Munaniro mfite mana we. Basi sumeze ute. Honde basi. Honde meze neza. Sana kwakirese. Komana. N'ubundi nifite inyota kenkoro nyine amazi ni menshi.
bagiye kumugeza se aha ona magambo kada magambo twa ariko za magambo twumvishije kontangana buriya niko kundeba gutyo cyo mbona nibiki nibiki amarori gatu Tingufu ari seza ni funguzo ufite nyinshi turebe seza na turebe ko nta rundi rwe washyizeho ubusanda bagahanga hakurya nashyira ingufu fungura hano seza nafunguza iki nafunguza iki ko rwo ufite mfunguzo ntabwo bishoboka kumenya wasinze Ndoro wataye n'umutwe ubwiza mfunguzo urabona rezi yigufuriza raturere Ariko ubundi urashaka iki Ndashaka kukingura nkinjira Ndashaka urumva ari igiti Ariko ibi ni bibazo Nose ntago tuje iwawe Ngufurise wayihinduye Ngufurise nge wayishyize humba barire cyane Sibwo nkiza Nisi yose maze niyuje kontekera umutwe Urumva wabuje kontekera umutwe nona Jewe nsige mfunze Ninza nsange ngufurira hinduye oya sheri nabo nagutekera umutwe ariko ibintu uvuga urabizi urakomeje bimeze gute ntabimenya urabizi ndabona natewe iwanje buretse gato iki bese wateye turutse ahubwo ndashaka kumenya wateye turutse niko mwabarwa ugerayo tuvire ku rugo bite byanya aho muri sa bite byawe bite byawe ibi ni ibiki mbona bite byanyu byabangahe uko ndi kubona bite byawe ahubwo wowe bite byawe uteye turuka niko he eh narabivuze atasi ndakuruza abagabo nitwe yaje ndahuruza turura muna toka ndahuruza umva umbwire nshuti yanjye atasi atasi mbabwire umve sura yango no kusaga gukwana ndahuruza Aha ni wawe. Uko nkuriki ku muryango wanjye mu byakarubaye. Mvuga rimwe mwavuze. Aya ya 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 sha do. Yese mubwire. Aho gore mubwire. Yese ni mugende. Bereke uko inama zambara. Bibereke. Ubundi muri aba. Eh naga kino mu nkinye. Sawa. Ziko muri aba sasa. Muri gukora iki ku muryango wanjye? Umva. Eh muri gukora iki ku muryango wanjye? Twese turatabaze gukora. Hano habaye wawe ryari? Sawa. Ngo fungura winjire. Hano habaye wawe ryari? Fungura winjire niba ari wawe. Fungura ninjire. Yego. Ubu niyo mpamvu. Fungura winjire. Ndi kwibaza ninde wakuzanye n'uyu wakuzanye? Kuziko mwabibagiwe. Ninde wakuzanye muri iyi nzu? Ninde wazanye muri iyi nzu? Inzu ni yanjye sha. Wenga. Uva ryari? Ubuzo none ngaho fungura. Uva no buta bwawe se nyine. Aba bona. Ubona ngo ngurashira ubucacu bwabera. Ngaho fungura turebe. Ye da fungura niba ariko none. None aho yiso umugabo simikira ariko nyine. Fungura niba ari bagusura. Nge naba turaziranye kuri nyana gusura. Ubu mugiye kontekera. Ahubwo ndi kwibaza wowe uri muntu. Ubu mugiye kontekera imwe. Narayiguze cyuti yanjye. Wayiguze nani? Wowe. Wayiguze nani? Yanjye. Narayiguze. Narayiguze. Narimbizi waragurishije ugine mitwe niyo mpamvu. Cocho nawe. Nta nisoni. Ukwasi. Ngo fungura se nyine. Eh. Niyo mpamvu ambwire ga ntago winjira ntago. Eh. Ntureba se. Umva. Umva. Kabukinga ariko akabaze wajya guhibira kuri ngere kabaze bakomeza nsanze aha urahasaze so nsanze nicaye nyimayo usanye ngira wakimwe ahubwo ndi kwibaza aho niki kigabo mu nzira nye he wicaye nyimayo urugi umvikane mbabwire n'ikindi nta nesoni wicaye nyimayo urugi ukora iki kutabaga aha nari njeje wanje igihe maze ahubwo wabonye ngifata ikintu n'iki kigabo cy'ibyanwa bibimwe itonde mwe gushwa waragambanye none muziye rimwe muziye ndashaka kumenya waguze nani ngo nimumbwire rero waguze nani Waguze nane mu dugudu akarere umurenge byose byarasinye. Ndahuruza ta, nge ndahuruza rwose. Ndahuruza kabisa. Ndahuruza kuko nge naraguze bana, naraguze. Naraguze urebe ibyangombwa by'ubutaka byose, sibyo? Twagiye ntimuzi gusoma mwese, ngaho ni mufashe musoma. Fite original nkagira na copy. Zana. Babisambo. Ibyo bintu murabizi muri gukiniramo. Eh. Aje na bari mu ntego. Nenda gakire mu bye. Nimuri mu ntekero. Nta nisoni. Happy yayi. Soma amazina. Ibi byahinduriwe hehe? Soma namazina. Eki. Mujyi wa Kigali akarere ka Gasabo. Mba hehe. Nari na PS. Warabyibagiwe sha. Ahubwo mu mbiro. Sha barakubeshye. Waguze nani? Hey, go kuburenya wacu. Iki mironko? Mwishiruruki. None sizi mapro nazo nazihinda. Nazihinda.
itonde ure turashubebe none ugiye kumenya ko ari umugabo hazo nazo zirazi muri machine na document arabigendana kugira ngo hano byemereza na hano umugabo zana ngusobanure neza sha zana ngusobanure neza dusobanurire zana hano nyine memory kwanze nje sobanura kuko mwe mu bizira ubu muragiye mutetse aro uretse gatoya uretse gato aro Komera Vensa sinaruha Matias nashaka niba muturanye turanye hano hafi hamwe na merutse kugura inzu vuba kugura akwaguze nande umvase ko natewe n'abantu watewe cyawa abateye hubwo waduteye wowe wagisambo umva nyine bo ndagira ngo umfashe kuko muri ibi bintu nabizi ko kwa naje mbasanga hano uze unkize bintu bijura biri hano mani biri byanteye wowe waduteye ngaza mpindutse umujuri bangu kazamuka hani wanje umuturanyi mwiza uzu ntabarisha ntabwo waharara ndakubwiye iyo nayo mwemwe ubu ni rwa ngo hagati yawe nawe nanjye nyiri inzara agiye kumenyekana anison impapuro zawe impapuro zawe wazihawe nawe nese urazimaze iki reba nawe uzi gusoma se ubundi ushobora kuba utabizi imana oya ntabyo ndoza nanya nta kibazo zana nyine hano nkwere izi ngizi kugira ngo wongere zisubire mu maboko yawe nakubwengera rojina na kuko mba namaze kumenya impamvu y'ibi ngiro ngira ikimenye imenye burya koko muzajye mu ishuri mwiga ngo banze urebe ikintu ikumarira aho ngaho irakumara hiki ahubwo mu minota mikeya reka nze nzane uriya mugabo mu minota mikeya usange mwavuye reka muze wowe mwaguze se tuvogovo yaho ngaho waki ntaziwe nawe kejura gusa ehe imitwe we rekuriya noneho mbwize ukuri nta soni ntushingeho ntabwo ndi bugushingeho ngo nanjye ntushingeho we nakomerera nabi ubugabo bw'uburaya gusa bw'uburaya nijye utabaga ubwo karagurishije kagiye kugura abandi bagore uzasanga nabo bameze nkanjye we ni karibu muri shampo hano hano ni hese aha hantu haba hari utubeho tugize dore rero ndakubona dore bya bintu ndakumbira ndabaza ko ari kumva ko byanze kora ha ega ni wowe wanjye abantu babagabo ureba se yes wakoze dia yayikoranye nawe ngeze kumva nishimye nishimye ariko ngo mama cyo cyo Nasa yang berima ayam aja, ni kita tak kacang. Esok kau dengan dia mana? Ken? Harga ni makan angga. Fuga senyum. Wei naya si gaya mau gaya fuga angga. Kuma, hanu kau mau zira ni apa? Makanan. Makanan satu satu. Jadi lurus. Mazina, ego, naungga yo. Ariko zikwaho kugira ngo atugeze kuri adufungishe ngiye nana kwica nako bikararangira filime yakikarangira ariko mbona ute none ana kanuze ariko mbona ute ikafara wowe wundi turahuze ariko kuko murumuna wanjye agiye kubyumva neza uva rwose uyu murumuna wawe yaransuzuguye rwose kandi ibyo ni ibicyoza abakene niko bamera baba bashonje ariko buriya nawe inzara iri gushira mwese nta ugomba kusonzera mu biganza byanjye kubera iki simushonje mute mugomba gusa neza n'usuza no kumundegaho kanagusuzugura tuza ariko mugomba kumera neza mukabyibuha mugatura heza mukaryama heza ese yo kubonye ama miliyoni ngiye udumbe 400 mbonye ndaguha nandi mafaranga ufite iki kibazo dire zari zarangira oya me tumba fite ubwoba ntabwo babuhari akangaka ikagumya kuzamura umutwe ko kujya katwicire misiyo zagakisha uyu mitungo ntago nayo ugomba kugiryaho gake gake witonze ikintu ugomba kurwara nacyo komera ibanga ibanga aha kabisa ariko rero
Ngiriba tuva hano hano. Akajyana hadusanga kawona. Tuba tuganira ne. Iyi telefone se nturi kandagira. Nabonye kandagira muri zikwe nayiharanditse.